Dusenga Imana mu izina rya Yesu. Mana nyirijuru, turagushimye. Uri Imana ishobora byose, waremye isi n'ibiyuzuye, urema inyenyeri, urema inyanja n'ukwezi. Mu izina rya Yesu Kristo, imirimo yawe myinshi wakoze twarayibonye, ituma tugushima. Imirimo wakoze ituma tugukunda. Niyo mpamvu natwe uyu mwanya tugiye kuganira ijambo ryawe. Mwami, ndakwinginze kugira ngo iri jambo ribe ijambo rigera ku mitima y'abantu benshi kandi ribahindure. Kandi ndakwinginze kugira ngo Mwami iri jambo risobanurwe n'umwuka wera. Mu izina rya Yesu Kristo, icyubahiro cyawe kigote ijambo, kandi Uwiteka Imana uhagararire Mwami umuntu wese uzumvira ijambo, kugira ngo rizahindure byinshi muri we. Ndagushimye Mwami mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya. Nitwa Nzabantu Riva, iwacu ni mu karere ka Karongi. Ndi umukristo mu itorero rya ADPR. Itorero ry'akarere ni Karongi, sengera kuri ADPR paruwase Nganzo, aho ngaho i Karongi. Ndi umukobwa ushima Imana. Imana yaranyiyeretse inshuro nyinshi zirenze imwe. Imana yasibye imva bari bazicukuye. Imana yankuriyeho urupfu. Imana yarandengeye nta muntu wundi wari kundengera. Imana iranyiyereka nanjye mvugana n'Imana ngo nzagukorera, kandi nawe yarambwiye ngo mwana wanjye uzankorere wama maze ubutumwa bw'ibyo nakoze, kugira ngo benshi bamenye imirimo yanjye. Imana ishimwe. Ni nk'ubwo buryo ngira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Bene Data, ndabasabye kugira ngo mube maso, dufatanye ijambo mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana iboneka mu gitabo cy'Abakorinto ba kabiri, dusome ibice byaho bine, umurongo wa 16. Aravuga ngo nicyo gituma tudacogora, kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza, umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka mushya uko bukeye. Ijambo ry'Imana rindi ngira ngo dusome ni ijambo riboneka mu gitabo cya Luka, ibice byaho ni 10, umurongo wa 30. Aravuga ngo hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka agiye Yeriko, ahura n'abambuzi baramukubita baramwambura, basigasigaje gatoya agapfa. Ijambo ry'Imana ashaka ko tuganira uyu mwanya ni iringiri. Ndagira ngo tuganire ku muntu w'imbere, kugira ngo tuganire ku muntu agizwe n'ibice bibiri. Ijambo dusomye mu Bakorinto ba kabiri ibice n'umurongo wa 16, haravuga ngo umuntu wacu w'inyuma nubwo asaza, ariko umuntu w'imbere ahinduka mushyashya. Umuntu akozwe n'abantu babiri. Iyo dusomye mu itangiriro, aratubwira ngo Imana yafashe icyondo ibumba umuntu. Imaze kubumba umuntu, imuhumekeramo umwuka wayo. Bivuze ngo umuntu agizwe n'icyitwa icyondo cyangwa se umubiri ari wo mubiri upfa, akagira n'ubugingo buba mu imbere ari bwo Imana yamuhumekeyemo. Hanyuma ijambo riratubwiye ngo umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka mushya ku bwa Kristo mu izina rya Yesu. Imana yacu idufashe, kandi Imana itugirire neza. Ndagira ngo tuganire rero ku gaciro k'umuntu w'imbere, kuko ni ukomeye. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo umuntu w'imbere ni uhesha agaciro umuntu w'inyuma. Ndagira ngo mbahe urugero rufatika. Ibahasha igira agaciro kubera urupapuro ruyirimo, ariko iyo urupapuro umaze kurukura mu ibahasha, barayica bakajugunya, kubera ko urupapuro hari agaciro rufite, bakaba barubika imyaka myinshi, ariko ibahasha yamaze gutakaza agaciro kayo. Ndashaka kubaha urugero k'umuntu w'imbere, iyo amaze kuba yapfa, umuntu w'inyuma nawe ashobora kwangirika. Ndagira ngo mbabwire ngo kandi umuntu w'inyuma afite manda ngufi. Yesu Kristo yabwiye abigishwa be, arababwira ngo ntimuzatinye umuntu wica umubiri gusa, ahubwo muzatinye umuntu ubasha kurimburana umubiri n'ubugingo. Uyu muntu w'inyuma abantu benshi bakunda kumwitaho, ntibite ku muntu w'imbere. Imana yigeze kunsanga umunsi umwe irambwira ngo mfite agahinda, kuko abantu nababwiye ngo bagire ubwenge nk'abigisha, ariko nibamenye abantu ntibakibasha kwita ku muntu w'imbere kandi ari ufite agaciro. Ariko uyu munsi ndakwinginze, niwumva ijambo ry'Imana, urebe ku muntu w'imbere utamaze kumwangiza. Imana yacu itugirire neza. Uyu muntu w'inyuma ari we mubiri, ni ukugira ngo tumugenderemo, adufashe gukorera Imana, kugira ngo ubwo uyu mubiri uzarangira tuzabone ubugingo buhoraho. Umuntu ashobora kwifata neza, ariko uko biri kose umuntu arasaza, igihe cyo kikarangira. Ariko umuntu witaye ku bugingo bwe ntibupfe, ubugingo buzabona Imana kuko atabwononnye. Ariko umuntu wabwishe azahura n'akaga kuko yishe ubugingo. Imana itugirire neza. Abantu benshi ntabwo bitaye ku muntu w'imbere. Ndagira ngo rero uyu muntu tugiye kuganira cyane, turavuga ku muntu w'imbere. Yesu Kristo aravuga muri Luka ngo hariho umuntu wavaga i Yerusalemu. Ndagira ngo i Yerusalemu tuhagereranye nk'ahantu Imana ivuganira n'abayo, ahantu hari amasezerano y'Imana. Umuntu
ava i Yerusalemu mu buryo bw'umwuka. Uyu muntu yakoze urugendo atakaza kwizera, atangira kumanuka. Yesu Kristo umunsi umwe yabwiye abigishwa be ngo mugende muge i Yerusalemu, aho niho muzarindirira mukabonera ibyasezeranijwe. Amina. Iyo umuntu ari i Yerusalemu abasha kumva Imana, abasha kubona ibyasezeranijwe. Ariko iyo umuntu atangiye kumanuka ajya ahura n'akaga. Yesu rero aravuga ngo hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka agiye Yeriko, ari mu nzira yo kumanuka, ari mu nzira yo kubura kwizera, ari mu nzira yo gutakaza ibyiringiro byo kwizera Imana. Atangiye kwirwanira, atangiye kureba iby'i Yeriko, amanuka yahuye n'abambuzi. Ijambo ryambwiye ngo baramufashe ngo baramwambura. Muri iyi minsi abantu benshi bahuye n'abambuzi, baramanutse bahura n'abambuzi barabasahura mu buryo bw'umwuka. Ariko uyu munsi ndakwinginze kugira ngo urebe kutahuye n'abambuzi bakagusahura, kandi nusanga we nabo wahuye nabo usengere abantu bamaze kwamburwa. Mbese uyu muntu yahuye n'abambuzi bamwambura iki? Ijambo mu Bagalatiya 5:22 hatubwira imbuto z'umwuka. Iyo umuntu rero mu buryo bw'umwuka wamanutse ava i Yerusalemu agahura n'abambuzi, bamwambuye imbuto z'umwuka. Icya mbere bamwambuye, bamwambuye urukundo. Uzabona abakristo benshi, abaririmbyi cyangwa se abanyamasengesho batakigira urukundo, kuko bahuye n'abambuzi barabibambura, babaka urukundo kandi ari rwo rw'ingenzi. Ijambo rirambwira ngo umuntu udafite urukundo nta kintu aba amaze, naho yakora imirimo nyinshi ariko adafite urukundo. Usanga abo bantu bahuye n'icyo kibazo bakanyaga urukundo. Iyo bagiriye umuntu neza baba yigize kugwa inyungu yindi bamutegerejeho, atari urukundo rubibateye. Ariko uyu mwanya ndakwinginze urebe niba shitani atarakunyaza urukundo. Imana itugirire neza. Icya kabiri, uyu muntu yanyazwe, yanyazwe amahoro. Hari abantu bari mu itorero, hari abantu basenga, hari abantu baririmba, ariko nta mahoro mu mutima bagifite, kuko bamanutse shitani akabanyaga amahoro. Nyamara Yesu Kristo agiye kujya mu ijuru yabwiye abigishwa ngo mbahaye amahoro yanjye, amahoro yanjye abe muri mwe. Aravuga ngo si intanga nk'uko si batanga, mbahaye amahoro. Ariko abantu bavuye i Yerusalemu bamanuka bagiye Yeriko bagakubitana n'abambuzi babanyaza icyitwa amahoro ya Kristo, basigarana intimba, amaganya n'intonganya n'agahinda. Amahoro y'Imana nayo bakigira, bihumuriza visiyoni nabyo bakigira. Ariko uyu munsi turinginga Imana nyijuru kugira ngo igarure amahoro mu mitima y'abizera. Ibyo shitani yatunyaze tubigarurirwe mu izina rya Yesu Kristo. Ikindi, abantu banyazwe, aba bantu bamanutse bavuye i Yerusalemu bagahura n'abambuzi bakabasahura, ndavuga umuntu mu buryo bw'umwuka, babambuye kwihangana. Uyu muntu iyo hakomye akantu gato cyane ahita ahinduka akaba yanakugirira nabi, kuko kwihangana yamaze kugusahurwa. Imana itugirire neza. Ariko uyu munsi ndakwinginze urebe ko shitani atagusahuye, urebe kutononye umuntu wawe w'imbere. Imana yacu dufashe. Aba bantu banyazwe kwirinda, banyagwa gukiranuka, banyagwa ingeso nziza. Usanga umuntu asigaye ari ukubyina no kuririmba, ariko izi mbuto z'umwuka naza kigira kubera kuko yamanutse, hanyuma agahura n'abambuzi bakamugirira nabi. Icya kabiri, ijambo ryatubwiye ngo uyu muntu amanuka ava i Yerusalemu yahuye n'abambuzi ngo baramukubita, baramunoza cyane, basiga hasigaje gatoya uyu muntu agapfa. Uyu muntu rero ikizamukwereka, wahuye n'aba bambuzi bakamukubita cyane, baramwangije, inkingo z'ingenzi zari zimugize zarangiritse. Ahantu hambere hangiritse mu buryo bw'umwuka kuri uyu muntu wahuye n'abambuzi bakamugirira nabi, yangiritse mu mwanya w'ubuhumekero. Uyu muntu ubundi guhumeka ni ukwinjiza umwuka ugasohora uwundi. Umuntu yinjiza umwuka mwiza agasohora umubi. Ariko umuntu wamaze gukubitwa izi nkoni n'abadayimoni asigara atakinjiza umwuka wera, ahubwo ari ukwinjiza ibintu bibi gusa. Guhumeka mu buryo bw'umwuka ntabyo akigira. Ariko Imana nyirijuru irengere kandi itabare mu izina rya Yesu Kristo. Uyu muntu kandi wamaze guhura n'abambuzi bakamukubita bakamugirira nabi, icya kabiri cyamubayeho akangirika, yangiritswe mu mwanya uwo mu buryo bw'imirire, nta peti akigira. Mu buryo bw'umwuka ntabwo yumva ari wenyine asonzeye ijambo ry'Imana cyangwa ngo asonge nzere amasengesho, ntabwo asonzera kuba yagirira abandi inama cyangwa ngo abahuguze ijambo, ahubwo anezezwa n'ibinezeza umubiri gusa. Mu buryo bw'umwuka ntacyitaye ku bugingo, nta n'icyo yumva akeneye. Akora ibintu mu kigare, akora ibintu kuko yumvise abandi babikoze, akora ibintu kuko yumvise abandi babimutegetse, ariko ubwe ntabwo umutima nama
bwawe ukimutera inyota n'inzara byo gushakisha Imana n'ijambo mu izina rya Yesu ngo afashwe nabyo kuko yangiritse mu buryo bw'imirire Imana itugirire neza kindi kibazo uyu muntu yahuye nacyo abambuzi bamwononye bamumugaje mu buryo bw'imyumvire uyu muntu ntabasha kumva ijwi ry'Imana ya Isiraheli ivugana nawe kandi abizera Yesu Kristo yaravuze ngo mbahaye umwuka wera azenda ku makuru yo mu ijuru ayabamenyeshe igituma abantu dukomera nuko twumva amakuru yaho tujya haleluya iyo umuntu yumvise amakuru yaho ajya abasha gukomera kuko hari ibyo yumvise bimukomeza ariko iyo umuntu atagifite amatwi yamaze gukubitwa n'abambuzi akaba atakibasha kumva amakuru yaho agana bituma urukumbuzi rwo kubakumbura rumubana rukeya ahubwo agakunda kunezezwa n'iby'isi agakumbura isi akaba ari yaguma kunezezwa no kuyigumamo no gutinzwa n'ibyayo gukumbura ijuru nibimuzemo kunyoterwa n'ijuru nibimuzemo kubera yuko yahuye n'abambuzi baramwononye kumva Imana ntacyo yumva ibihumuriza by'isiyoni ntacyo byumva amakuru yo mu murwa ntacyo yumva ariko hari umuririmbyi wanesheje aravuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa Imana yacu idufashe twinginga Imana ngo yongere irengere aba bantu bakubiswe bakagirirwa nabi n'abambuzi ikindi kizakwereka uyu muntu afite ikibazo mu mikurire kubera ko abadayimoni bamukubise bakamusiga ari intere amerewe nabi cyane usanga umuntu amara imyaka myinshi mu itorero atarigeza akura adatera intambwe ngo agire aho ava agire urundi rwego ageraho uyu muntu rero utarigeza akura ubundi umwana muto agaragazwa n'uko atabasha kwishakira ibyo kurya ahora ategereje ko babimushakira agahora muri ibyo ariko n'ukuri umubyeyi yaramusabyaye umwana kagira imyaka 15 akagira 20 akagira 30 atabasha gushaka icyo kurya uyu mubyeyi yagira agahinda niko hari nabantu usanga mu itorero batajya bakura badatera intambwe bategereza kurya iby'abandi bashatse batabasha kugira icyo bikora mu buryo bw'umwuka ariko Imana yacu dufashe aba bantu barengere bakure mu izina rya Yesu kandi Imana ikize ibikomere byose n'ukuntu shitani yahondaguye abantu akabagirira nabi Imana itugirire neza kindi kintu kiranga umuntu musima nuko agira uburyo bwo kororo Imana idufashe hari abakristo usanga utakizwa kubwe atakubyara kubera kuko nawe ubwe ntacyo akomeye wo nta mbuto nziza kwerera nta guhinduka yigeze agira ntacyo abona agakiza kamumari ugasanga kuba nawe yabyara abandi biragoye aba bantu bahuye n'abambuzi mu buryo bw'umwuka uyu muntu arangirika yangirika mu buryo bw'ubuhumekero yangirika mu buryo bw'imikurire yangirika mu buryo bw'imirire yangirika mu buryo bw'ishi yangirika mu buryo bwo ku buryo yakororoka ayiwe Imana tugirire neza Imana irashaka yuko dufata ibihe tugasenga tugasengera abantu basubiye inyuma tugasengera abantu bahuye n'abambuzi bakabasahura tugasengera abantu bahuye n'abambuzi bakabanyaga kandi tuzahembwa nitutagwa isari Imana itugirire neza mwene data wumvise iri jambo birashoboka ko wowe utigeze umanuka ngo uve i Yerusalemu uracyari mu masezerano uracyari mu by'Imana yavuganye nawe niba wumva uhagase neza ushima Imana kuko yagufashe niba wumvise ntacyo wanyazwe ushima Imana kuko yakurinze ariko fata ibihe jya ku mavi usengera itorero kuko abantu benshi barasahuwe abantu baranyazwe nta mahoro mu mutima bakigira nta byiringiro bakigira ntibacyumva ijwi ry'Imana ntibagishaka kumva Imana ivuga aba bantu tubasengere kandi Imana ibagirire neza kandi dusengera aba bantu bamaze kubingwingiri bamaze kuremba hari n'abantu bapfuye mu buryo bw'umwuka ubugingo bamaze kubwica ariko uyu munsi ndakwinginze mwene data dufatanye twinginga Imana dusengera aba bantu mwami Yesu aravuga ngo dore ndabatumye mugende mu mahanga yose muburira abantu mubabwire bihana ibyaha bahindukire kandi mubabwire ngo ubwami bwishyura buri hafi iki Imana yaduhamagariye irashaka ko turangurura kabwira abantu yuko Imana ikiza kandi ubwami bw'ijuru buri hafi hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo numara kumwemera nk'umukiza wawe uhamye mu bandi ibyo yagukoreye usabe n'Imana ibahishurire Yesu niba Yesu Kristo yarakwiyeretse ukanezerwa haranira ko abataramumenya bamumenya kubera ko n'abamumenyesheje Imana itugirire neza iyo dusomye ijambo mu gitabo cy'itangiriro ibice 9:9 aratubwira ngo Imana ibaza Kayini ngo mbese abere murumuna wawe ari hehe arasubiza ngo sindi umurinzi wa murumuna wanjye Imana irashaka yuko tumenya na bene data twahamagariwe hamwe tubasengere tubazirikane tubakurikirane tubabwira iby'ijambo tubabwira inkuru nziza y'agakiza tubabwira inkuru nziza y'Imana yomora ibikomere Imana iruhura Imana ikiza hari abantu bishwe n'inimba hari abantu badasinzira hari abantu babuze amahoro tubabwire ko Imana itanga amahoro mwene data ndakwinginze wumvise iri jambo kugira ngo
Fata umwanya wiherere usenga Imana usengere bene data nawe wisengere kandi urindi bisigaye bitarapfa Imana itugirire neza kandi ndagira ngo mbabwire ngo uyu mubiri twambaye tugereranye nk'ingobyi irerera umwana munda ariko iyo umwana amaze kuvuka yagaciro k'ingobyi kaba karangiye bene data ndabinginze duha agaciro cyane ubugingo kurenza uyu mubiri twambaye uko wabigenza kose umubiri uzarangira ariko ubugingo nibwo bwa mbere reba ku bugingo bwawe wabubereye maso reba ku bugingo bwawe uta bwononye hanyuma dufatanye twinginga Imana dusenge dusabira abantu abantu bose bumvise iri jambo n'abatabashije kuryumva Imana ibasange ku mitima ihakore Imana izura abantu bamaze gupfa mu buryo bw'umwuka ubugingo bwapfuye Imana iramira abantu bamaze kuba intere bahuye n'abambuzi bakabagirira nabi dusabire abantu bamaze kubura amahoro bashigaje gatongo w'ibana kwiyahura uyu mwanya tugiye gufata dusenge twinginge ariko ndakunyize mwene data ngo nawe usenge Imana reka dusenge mu izina rya Yesu urakoze Mana kubw'ijambo ryawe utugiriye neza uganiriye natwe ndakwinginze mu izina rya Yesu kugira ngo iri jambo rigera aho ngewe ntazagera rigera aho mwami Imana umuntu atabasha kugera kandi mwami mu izina rya Yesu rihindure abantu rituma abantu bari barasubiye inyuma mu buryo bw'umwuka bongera kugaruka rituma abantu bari bataramenya kuri umwami utanga amahoro bari barushye cyane baruhuka iri jambo ryawe ribohore mu izina rya Yesu Kristo kandi ndakwinginze mwami Imana kugira ngo iri jambo ryawe rituma abantu bongera gukura mu buryo bw'umwuka bororoke itorero ryaguke kandi abantu be kugendera mu kigare ahubwo basonzere kuza huri kandi basonzere kuganira nawe ndagushimiye Mana wumvishije gusenga kandi ndagusabye kugira ngo mwami udufashe twese ngewe nabumvishije ijambo turusheho gukomezwa nawe ikiruta byose uturindire ubugingo tuzabane nawe ubwo uzabugarutse turagushimiye mwami mu izina rya Yesu Kristo amen.